habayemo ivugabutumwa rikomeye cyane kuko na nyuma yaho ndetse no ku rusengero nsengeraho hari abakobwa benshi bagiye bambwira ati dukurikije igitangaza Imana yagukoreye natwe ntituzayiva inyuma ko najyaga nsenga cyane nkavuga ni Imana nubwo nta bushobozi mfite ariko ndakwinginze uzamurere ubukwe nanjye nk'ubwo abantu bifite kandi yarabikoze rwose nkurikije uko nabibonye ni ukuri rwose ariko se yanyuze mu zindi Zaburi nshya bakunzi bazaburi nshya twongeye kubasuza mu izina rya Yesu amore y'Imana nabone namwe turabakunda cyane kandi turabishimira ndetse dushima Imana baduhaye kugira ngo dufatikanye uyu murimo kugira nk'uko mubibona murabona ko turi ahantu abantu benshi babona mushobora kuba muheruka kera kubona insina kubona imirima ntabwo bisanzwe ariko kandi twasuye umwana w'Imana uraho neza muraho yesashe Yesu ahimbazwe amakuru imeze makuru ni meza umeze gute isi kumereye gute umeze neza nyine n'ibibazo bya corona ariko hamwe no gusenga ameze neza kubera Imana nabuze ngira ngo ushobora kuba umeze neza kuko ndabona warabaye inzobe ntabwo byabura nyine ntabwo byabura ubundi baravuga ngo naka gasura ni ukubera Imana Si jane uburi giye duherukanira buryo wari ufite umusatsi w'irene cyangwa uje waje ntwite nyine Imana hari ibyo igenda ihindura bitewe n'inzira zayo uri ufite umusatsi umeze gutya umusatsi kawe keza cyane cyangwa aruta umusigamo oya ntatwo ntabwo iryo kosa narikora nibyo urasa neza cyane rwose nakubera Imana njye mbivuze njyenyine cyangwa Na ni wewe nyine mbyumva nyine simba nagiye hari. Nuko wibera mu nzu. Eh wasanga ari impamvu yo kuba mu nzu sinzi wenda. Noneho rero dore twagusuye turi benshi n'abantu bari gukurikiye ni benshi. Ntagira ngo ubibwire. Nitwa Niyonsenga Jeannette. Ntuye mu murenge wa Bumbogo, Kagari Kangara, umudugudu ni uwa Gisasa. Mu karere ka Gasabo. Muyihe ntara iyo umujyi wa Kigali utuye mu mujyi wa Kigali yego Yesu yagukubitiye yego gize neza hanyuma reka tubanze dusenge none tuze kuganira neza tukizeye ko Imana iri kumwe natwe Imana yeza Imana y'urukundo
tugushimiye yuko umuteguro ari mwiza, tugushimiye yuko twebwe ntabwo twari tuzi ko turi buze guhura ariko niwe wabigambiriye none urabisohoje. Nyemerera mu izina rya Yesu twe duce bugufi woshyirwe hejuru, kandi icyo wagambiriye kugira ngo abantu bigire muri iki kiganiro babashe kucyakira, niyo mpamvu twifuze ngo umwuka wera abe kuri twebwe kugira ngo ibyo tuze kuvuga ari byo byumara ko twe nta kizima twavuga cyafasha abantu. Abo ibyo umwuka akeneye, ibyo umwuka ashaka, nibyo ageza mu bantu kuko ari we umenya ibyo Imana ishaka. Dusenze gutyo mu izina rya Yesu, amen. Jane ndagira ngo noneho tubanze mbere ya byose tubanze twisegura ku bantu, nako wowe wisegura ku bantu nanjye nsaba imbabazi. Naje nje kukureba ndakubura, ndaguhamagara ndakubura, nzavanika nze kukureba ubwo ndi muri corona ndasanga uhari ndakubura. Ese bimeze bite ko abantu bandebye bakabona ndimo ndayobayoba? Bimeze birumvikana nyine ahantu twakodeshaga inzu nta muriro wari urimo, ukarere ba ngombwa ko tubona indi hafi yaho irimo umuriro niho yo gukodesha, niho twari twari mu kiye, niyo mpamvu waje ntuwe wadusange. Ni ikibazo nyine cyo kwirirwa tuzenguruka muri Kigali kuko ntabwo Imana iraduha agacari keza, haduha turacyayizeye kandi turayiringiye. Nzi ko mwagiye gushakisha. Oya, ntabwo nagiye gushakisha, naringiye kuzana agatelefoni nahantu nagiye gucaginga nyine kuko nayo yari yarapfuye batiri. Nagiye gucagingisha rero, niyo mpamvu wari wambuze. None se umutware wari hehe ko ntamubonye, kandi cyane abagabo tuba tugomba guhora tukanagana? Umutware ntabwo wamubonye, yagiye mu gishanga nyine kubumba amatafari na bwari. Amatafari y'ibumba? Yego. Niko kazi akora? Yego. Ubu ngubu bari gukora bigakunda? Ubu ngubu barakora kubera yuko bo buri wese abafite aho bari gukorera, ntabwo bakora begeranye nyine, buri wese abafite ahantu akorera n'undi ahantu akorera, ntabwo begeranye bo ntabwo bareka gukora. Numurukura n'ababarebyera. Umugore akazanira agatsi? Umugore wa nyina arakazana kuko atagiyeyo ntabwo twabona ikintu cyo kurya. Ariko ni umukuru ajeri cyane, ubona azi gukora cyane. Nta kibazo rwose, abonye imikorere yakora ntabwo agira ubunebwe. Noneho ahantu twagushyingiye harize? Harizewe rwose, mwagize neza cyane. Nahita ngutwara da nkamubwira umukobwa wacu tutazamwicisha inzara. Yahoya ntabwo yanyicisha inzara. Yaka bebe kitwa ngo aragerageza yitwa Ishimwe wa Se Jovanise. Yego. Jovanise ko numva se atishimye ibyo agize. Arimo kurira ashaka konka. Ashaka konka. Nabe yihanga. None se Jane, ndagira ngo abantu bakurikira ari ubwa mbere bari kwibaza ati se noneho umuntu Plaisir asuye ninde, ubibutse uwo ari we n'imirimo Imana yakoze binyuze kuri ZABURI. Umuntu mwasuye yitwa Niyosenga Jeannette, nk'uko bambonye ubushize. Ntarashyingirwa nyine, arashyingiwe. Imana ingirira neza, iduha n'umwana. Abantu bambonye aribwo bwa mbere, cyangwa se baba bagiye kumbona kuri uru rubuga aribwo bwa mbere, ninjye Niyosenga Jeannette wakoraga akazi ko mu rugo. Imana iza kuntabara, ingirira neza, nanjye nyubakira urugo, ingira n'umubyeyi nk'abandi babyeyi, ndayishima cyane. Imana ishimwe cyane. Niyosenga Jeannette, Imana yagiriye neza igaha urugo n'umwana, urahetse. Ndahetse rwose, ndayishimira cyane. Mu gihugu cy'umwishi yumve ko nyishimye. Mama Jovanise. Yego. Ariko se ko numvise hari hepfo hari wari utuye bakunda kukwita Mugeni, nahangaha bakwita Mugeni, kako kazina kavuye? Izina nyine banyita Mugeni ntarabyara, n'ubundi nari Mugeni ni ryo banyitaga nkimara gushaka. Kwa n'umuntu aba yimukiye ahantu akimara gushaka? Yego, bakajya bakwita Mugeni nyine. Kaba karagufasha? Riragufata nyine, rikaguma rikagukurikirana. Bamwe bakavuga mama runaka, abandi bakavuga Mugeni, nuko yose ukayekereza, kuko n'ubundi uba warabaye Mugeni ukabona mama w'umwana. Ni byiza cyane. Hanyuma mama Jovanise rero asubira mu bibi, ntitwamureka akabanza akaryara, reka tubahe tumugaburire, banze umugaburire turaganira nyuma. Urakoze cyane, bakumenye bakwibutse, ariko ni ikihe gitangaza Imana yaba yarakoze mu bukwe bwawe? Kuvuga uti mbonye Imana, nkurikije uko nabitekerezaga, nkurikije aho mvuka, mbonye Imana inkorera igitangaza. Ibitangaza Imana yakoze ni byinshi cyane, njye nta nubwo nabirondora ngo mbirangize. Wa mugani nk'uko bivuze, nkurikije kavukire cyangwa imibereho yanjye, nsanga Imana yarankoreye ibitangaza byinshi cyane, kuko iyo hataza kuba Imana yakoresheje abantu bayo,
ngembo na nibyambayeho byinshi bitare kumbaho ariko kubera yuko itajya yibagirwa bayo yangiriye neza nkorera igitangaza nanjye nkora ubukwe kandi mbukora mu mujyi wa Kigali ndayishimiye cyane kandi n'abantu yaciyemo bakafasha nabo ndabashimiye ariko se ubukwe bw'Kigali ko nyamba nari bwiza cyane kubona umukobwa bayambaye umugeni bayambaye neza umusore yambaye costume ameze neza abatashye ubukwe bakarya bakanywa nawe byaba byaragenze gutyo ntego rwose byabayeho ariko icyo kungurya ntago cyabayeho baramweye ariko nabyo ndabishimira Imana ubona byaragenze neza ukurikije umufuka uko hari umakurikije rwose byagenze neza cyane cyane ari kurize ko nabitekerezaga ko ngiye wundi numvaga yuko ndagenda nkashyingirwa mu rusengero ngataha ariko kubera umugambi w'Imana ni muremure ku bantu bayo yangiriye neza rwose nange ndashyingirwa nk'abandi nk'uko nabisabaga ko najyaga nsenga cyane nkavuga ni Imana nubwo nta bushobozi mfite ariko ndakwinginze zamurera ubukwe nanjye nk'ubwo abantu bifite kandi yarabikoze rwose nkurikije uko nabibonye ubukwe nk'ubwo abantu bifite ni ukuri rwose ariko se yanyuze mu zinzira yanyuze mu zinzira ndagira ngo abantu bumve inzira z'Imana inzira z'Imana ni nyinshi cyane yakoresheje abantu bayo rwose baritanga baramfasha kandi nabo bumve ko mbashimiye bavuye bavuye mu mpande zitandukanye pe nyine byagenze gute ndagira ngo dusobanure ube nkuvuye hasi urumva ngenda bizi ariko dukwiye ntago wabizi ntago wazinzira byanyuzemo inzira byanyuzemo byabanje guca ku rusengero ubwo umutware wanjye tukimara gukundana nyine twarabiganiyeho tubona n'inzira ndende bitashoboka yuko twebwe ubwacu tubona ubushobozi bwo gushyingirwa turangije nyine tukigira inama yo kubibwira ku rusengero turabwira ati rero twebwe ngenage nabivuga ku rusengero iwacu nawe ndavuga ntabivuge ku rusengero iwabo ko nta bushobozi afite nanjye ndagenda mbibwira mbiganiriza nabanje kubiganiriza umudiyakoni ndavuga ni rero ngiye rwose nshaka gushyingirwa kandi nta mafaranga afite nta n'ubushobozi mfite ndetse n'imiryango yanjye nayo nta bushobozi ifite arangije ubwo ngubwo anjyana mu nama nyobozi nyine inama nyobozi bateranye bose n'abapasiteri bambaza ikibazo cyanjye nabwo ndabasobanurira ndababwira ikintu nshaka ni ugushyingirwa ntabwo nshaka kwishyingira kandi kuva na kera ndi umwana njye navugana uko biri kose nubwo ntavuka ahantu hakomeye ariko ku Mana twese turareshya ni uko biri kose Imana nanjye izagira neza kandi sinjya kwishyingira wenda nzagende nambaye n'imyenda isanzwe ariko bashyingire bameshe umugisha nanjye njye mu rugo rwanjye ifite uwo mugisha nuko tubitekere tubipanga gutyo mbaze kubibabwira ubwo ngubwo mama babishyira mu nama nyobozi abapasiteri barabyumva ariko icyumweru barabitangaza abantu baritanga nyine baradufasha haza kuza umuvandimwe w'umukobwa w'umugatenga witwa Joseline icyo gihe niwe wari wabwirije mukatete Joseline icyo gihe yari yaje ku rusengero nyine niwe muvuga butumwa twari dufite nawe arabyumva nyine abyumvise ansaba nimero ampuza namwe nuko muri make yabyagenze nyuma yuko rero duhuye byaje nyuma yuko duhuye nabwo ni inzira urumva ni inzira z'Imana kuba barandanze ari nawe wabwirije ku rusengero urumva ni inzira z'Imana umuntu atabasha kurondora cyangwa kuzivuga ngo azirangize ubwo nyine yahise anjyana azana nyine nimero zanyu ababwira ukuntu byagenze murampamagara ntanga ubuhamya muri make ya sinzi abantu niba wenda abambere ndumva batabibona abo ubu ngubu ubuhamya natanze bwa mbere ntabwo babona ariko naraje ntangaho ubuhamya nuko rero ubwo abantu babyumvise baramfasha kandi n'abantu bamfashije Imana ibahe umugisha pe amen nyuma y'icyo gihe rero ubukwe bwarabaye bugenda neza urishima cyane n'ababutashye barishima ariko se ubona hari ivuga butumwe rikomeye ryabaye mu bukwe aho imivuga butumwa rikomeye cyane kuko na nyuma yaho ndetse no ku rusengero nsengeraho hari abakobwa benshi bagiye bambwira ati dukurikije igitangaza Imana yagukoreye natwe ntituzayiva inyuma kandi ntabwo tuzakora ikosa ryo kwishyingira ati dukurikije uko wakoreye Imana ikagukorera ibitangaza natwe tuzayisenga ntituzishyingira natwe tuzashyingirwa numva ko ari igitangaza Imana yakoze kandi urumva n'ivuga butumwa rikomeye kuko umuntu nawe ahita afata umwanzuro nk'ubona nafashe akavuga ati uko byagenda kose aho byaca hose nanjye sinzishyingira numva ko ivuga butumwa ryavuyemo ndetse n'abandi bantu bagiye bakurikirana ubu buhamya ndumva nta muntu nagira inama yo kuba yakishyingira kubera yuko Imana ishoboye byose kandi hemba neza yego n'ukuri yes rero mfite akana keza cyane ugafite harya ameza ubu ngubu yicije ameza ane ari kurengaho yenda kuzuza atanu atanu wagiye kuzura yego asize 21 ariko yego ubu wabaye umubyeyi rwose
Yego nuko ndabishimira Imana yanjye umubyeyi. Gifite imyaka ingahe? Mfite imyaka 25. Ukiri mutoya? Imunda yazavamo amahanga ko. Yego. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi wa none nabanje kutegeza abana ariko si umubyeyi wundi wazabona iki nahita akora kiri ku kirindi cyangwa ngo ubanze ushobora kuba umaze kugira akabaraga ku buryo uramusubonye nk'ikirakano wako. Ubwo nagikora rwose namuheka nkagikora. Ariko si ujye utekereza ku mibyo cyane no kuba wagira agashinga runaka ukora akabyara inyungu kugira ngo ubashe kubaho neza. Umushinga se ntabwo nabura kuwutekereza kuko kubaho bisaba nyine kugira ngo utekereze rero ko watera imbere nk'abandi. Nanjye mba numva ndimo gupanga umushinga neza nanjye nakora n'uburyo bitazabangamira n'umwana kandi nanjye ntibimbangamire. Apanze umushinga umeze kandi twapanze umushinga nyine wo kujya turangura ibitoki tugacuruza imineke tukayishyira n'abantu muri alimentation wenda nabo bakayirangura tukaranguza n'abandi ibindi tugacuruza detaye. Mwabyize se mubona bishobora kugira umusaruro? Twari twabyizeho ariko nyine umuntu abonye n'igishoro kigize nabyo we yabikora nanjye ngakora ibindi akava mu gishanga habumba amatafari nyine akaba yaza nawe akakora umushinga. Mwakoze se umushinga mubona byatwa nk'amafaranga? Wewe yari yakose se uwo nyine wo kuyimineke mukaranguza ibitoki yari yavuze ko byatwara nk'200. Hanyuma mugatangira mugakora noneho rero mukareba uko mwakwiteza imbere. Yego umuntu ahera kuri gatoya kandi hamwe no gusenga Imana ikintu itanga umugisha umuntu akazazamuka akagira n'ahantu kure kuko hari benshi bagiye bahera kuri bike ariko bakazamuka kubera Imana. Yo yanasenze cyane Imana igenda iguha umugisha igatanga abakiriya ugasangira kuzamuye kandi guca bugufi imbere y'Imana niyo igushyira hejuru. Imana yaduhaye ubwenge kandi n'ijambo rivuga ngo ni ubura ubwenge Imana izaguta. Ariko nanone niyo utekereje nk'umwana w'umuntu n'ubwenge Imana yaguhaye uranabisengera. Ese mwarasenze mwumva Imana ishyigikiye nk'uwo musha? Twarabisengeye kuko ntabwo wakora ikintu utarasenga kuko biravuga ngo ni ukuvuga ngo ugomba kuvuga ati Imana ngiye gukora iki ngiki ukinshyigikiremo kuko twabana b'abantu ntacyo twakora nta nicyo twakwishoboza bisaba ngo tubanze tubyereke Imana ubundi ugatangira ugakora kandi nabwo iyo byanze irakubwira ati cyangwa se ukabona ntibiri gukundira bose Imana noneho nce muziye nzira nongere nkuri iki kwahindura. Hanyuma se ayo 200 mwatekereje mwana atangiye kuyashaka mugeze kurangaye ngo wenda niba ari n'umuntu wagira icyo abongera kibongera ayagezeho turacyari kugenda twegeranya kandi urabona ni no muri korona n'abadushyize muri guma mu rugo urumva n'utwo umuntu yaragiye kwegeranya n'utwo umuntu yaratangira kongera akadukora akaduhahisha nyine akaturya musamusiganyemo nkatunga. Ewe ni make nibwo twatangira kwegeranya umuntu avuga ati wenda agira akayagenda yegeranya duke nafashe umwanzuro nyine wo kuvuga ati niba mpaye nk'igihumbi cyo guhahanze yambikaho mwije neza cyangwa na deza umubyeyi w'umunyabwenge muri ayo se twarayahahishije none se uri kubona umwana gake gasigaye mu munoza twarayahahishije rwose pe ntacyo Imana ifite uburyo ubundi uzabigenza ariko nanone ndimo ndibaza se ukimbona ukibona nje gusura nana gutunga dore kuri naguhamagaye ndakubura waba watekereje nyibona je kunsura nyine numvise nishimye kubera yuko ari igihe njyana nicara nkavuga se nzasubira nge kubasura kandi ngenekeza guhamagara gusa cyo n'ubundi numvaga nzamwaka nimero nka guhamara ko nahise ngura indi simukadi ya mbere yo nari narayibuze ni n'abantu bayinshakaho bakambura kubera yuko nyine narayibuze ariko nari naguze indi numva ngiye kongera gusubira kuri rezo neza natera wa mugabo ntere nakamu nambaza nuko meze oya niko bimeze rwose ubundi numvaga ko ndaguhamagara pe. Nejo narabitekereje nawe se ngura amayinite ngo uhamagare ngusuhuze nendi wo kubitekereza ahubwo wagira ngo iyo ndi gutekereza Imana ihite nawe iguciye nibyo wakoze cyane. Hanyuma rero wa mugani wa buriya ibintu byanyu Imana ibinini bishyigikiye natwe twagize gutya twumva Imana yatubwiye ati ba bana banjye rero ntabwo nakoreye igitangaza kimwe nenda no kubakorera ikindi ati none rero ndagira ngo nongere mbagutumeho nubwo turi muri guma mu rugo ariko hari ukuntu Imana ica inzira nyine tukaba turaje tukugezeho kuba igitangaza cy'Imana
none rero Imana yaduhaye ubutumwa tubukuzanije. Ubutumwa rero ni ubwawe n'umutware wawe. Yego. Na amafranga asungu nyakubwira. Na amafranga 500,000. Yego. Amafranga 500 rero ubuse uko numva renza ayo mwami mwaza. Nyine twa dusaba nk'abantu babantu yigatanga nk'Imana. Cyangwa ntago yaraya. Oya, nayacu burat. Nikwemebone. Imana bageneye 500 rero ngo yo gukora umushinga. Nge ntago narembeze ko mufite no umushinga. Ariko bura ko uyu munasenze Imana irumvikana ceceka ikakuyorera n'igi usenga ntigubwe ati nzabikora ariko ikagira gucya ikabinyuza mu muntu runaka ati bari abantu bahereza umushinga bahereza amafaranga dore umushinga barawuteguye gusa ngo ntashobora kuba harimo n'igare ryo kuzajya kurangura cyane rwose rumva naryo rirabonetse ego ahubwo muza n'ugushora yari yarisabye ngora amafaranga rero mwakizeho mwongere budget mugende mucuruze neza aya mafaranga muzabyaza umusaruro mutere imbere yego ariko umuntu ushobora kuzamuha umudamu w'umusirimu umukire Imana yego sizabikora ndayizeye ndacyayiringiye kuzamuha umudamu w'umukire cyane bakavuga uti dore natangiriye ku mafaranga runaka none dore Imana yagize neza ndacyayiringiye kandi rwose pe nange nsaba umukire nsayumfasha abandi uzagifasha nukuri kose ndabishaka kandi ibyo biri najyaga mbisaba kera abantu Imana numpa ubushobozi nange nzafasha abandi pe Imana yagukuye kure nawe rwose muzaba yankuye kure rwose pe hanyuma ayo mafaranga rero turayakuzanye twatuzi ko turi busange n'umutwara hari kubera kuguma mu rugo none yagiye gushakisha bya byose uraza kumuduhera iyo message vuga uti bya bintu twatumaze iminsi dusengera dore Imana yabikoze yego nuko yindabimubwira kandi mubwira uti buryo dusenze Imana rero Imana irumva yo kabyara usumwa yagiye nyumva ndumva irabyumva pe ariko kumva ikica irabyumva ukagira ngo ntiyumvishe kandi yabyumvise none dore idari kubyaka mwasabye 1,000,000 none abaye 1,000,000 yego ya Imana ishimwe cyane rero ko ikoze aho kandi buryo Imana ntago ariyo yamanutse ngo yampereze Imana ntago yamanutse mu ijuru ngo yampereze ahubwo iyo yambwita ngiye kugura amafaranga ukiriye bari abantu ibikora mu buryo bwayo kandi mu kuyampa ntago mba nayatoraguye iyo yahereza umuntu akayanzana ati amafaranga nayo runaka ijwi ry'Imana rikaza riti sururiye none rero uwo muntu Imana iba yakoresheje ubwo twamwe umuntu Imana yakoresheje Imana imuha imigisha myinshi cyane rwose kandi igikorwa abakozi za kimwibukira atari na hano ku isi no mu ijoro rwose naho izajye kibuke usabe umugisha ariko se kuri ayo mafaranga aba muvuyemo nicyo wamwizeza bigendanye nicyo aba ayatanga icyo namwizeza ni ukumusengera cyane nawe Imana ikamukubira kuko nkuko rira jambo ryanditse ngo se ngo abagukurikiye uzabahemba iki gazaba kubira inshuro zindi bakiri na mwese nawe ndamusabira umugisha Imana mukubire kandi komeze kumwagurira imbago hanyuma kubyerekeranye rero n'umushinga mugiye gukora gucuruza no kwiteza imbere niki wamwizeza hari umuntu w'amafaranga ariko akaba afite impungenge niki wamwizeza ya rwose ntahangayike tuzayabyaza umusaruro kandi binakunze tumaze nk'uko ibyabyaza umusaruro cyangwa turi gukora runaka twakongera tukaba sinzi niba twababona tukababwira ibyo turi gukora uko bimeze ye mwatubona rwose ntabwo muzigira mutubura uruhafi yanyu ariko none nimumara kuyabona mukabona mwateye imbere uzafata 500,000 Imana iguhaye Imana igize gute imaye ugende ushaka undi muntu w'umukene ujya muhereza utaye amafaranga nguhaye nawe Imana yampaye Imana irambwiye ati nyaguhe urumva umubwira uti nawe genda umusengere usengere ayo mafaranga nawe umubwira uti genda nawe yabyaza umusa yego ibyo nawe binyemereye ndabikwemereye rwose umugisha ukomeye ndabikwemereye kuko nanabyemeye n'ibi byose bitarambaho umva ko nani narebaga ubuzima mbayeho nkavuga nti mana umunsi uzampa ubuzima nkabona ahantu ho kuba ntirirwa mbunga na karago nkagira ahantu uvuge ni ahantu naho kuba rwose mvuye nkuye mu ikode nkagira imikorere nanjye nzatangira mfasha abandi uwo ni umuhigo nahise kandi nzawukora ubuhangani iwawe ntago ari iwanjye naho nkodesha nkodesha 10,000 urumva ko rwose Imana igiye kukuzamura kandi numara kuba umukire ntuzanyibagirwa ntabwo nabibagirwa kuko wari watangiye kunyibagirwa utaranaba umukire oya ntabwo nakwibagirwa
Tere nubu ngubu wagira ngo ni nk'Imana ibiguciye mu rwose maze giye mvuga nti ngiye kuguhamagara cyangwa abangiye kuguhamagara. Wo mutima ukamba mu kuguhamagara ikarangira nahamagaye. Ariko numva bindi mupi. Njewe ta narabyaye nabwo ujya kuza navuga ngo reka ngo uhamagare nkubwire ko nabyaye telefone mba ndayibuze maze kuyibura nabwo ndakomeza ndabitekereza mpita mbona ngezeho. Esko shaka kuba duhuje amaraso. Ya bora nukubera Imana. Ahanyuma rero reka tusoza hanga dusoreza hangaha dushimira Imana kuko ikoze iki gikorwa gikomeye. Ayo mafaranga ntabwo ari ubu yakene wenyine none muri covid ho biba bikomeye cyane abantu bari bwirirwa baraburara ariko Imana igutambukije abantu benshi niwe yahaye urumva rero ko Imana igukunda. Imana irankunda cyane kandi ndabizi ntuzayitengwe witere umugongo. Oya ntabwo iyo kose sinayikora kugira ngo nyitere umugongo byarangira nk'ivira kwe. Ikindi nanone ayo mafaranga nubwo turi muri covid ntabwo ari ayo kurya ushobora kuyarya agashira ugasanga ikimana yari ari kugambiriyemo yirekera. Ugasanga nyine bise byanga n'Imana yakubwiye kuguha igishoro ubu yakiguhaye n'ubu yarya nabi n'ubu yarya n'uyapfusha ubusa n'uyarambika ari abakayakwiba ntuzarenganya Imana ntuzavuga ngo Imana ntiyaguhaye igishoro yakimpaye rwose. Ayo mafaranga kubite ku mweko uyiteho kugira ngo uyabyaze umusaruro mu gihe gikwiriye Imana izakugira ukomeye binyuze muri iki gishoro Imana iguhaye. Yego Imana ishimwe cyane. Reka tusengere abantu tubasabire umugisha umuntu Imana yakoresheje dusabire abantu badukurikiye kugira ngo bongere basuzwemo ibyiringiro waba ari gusenga avuga ati Imana izaca he yongere yizere Imana yuko Imana ishobora guca aho ishaka hose kugira ngo isubize umuntu ntekereza ko nawe urabizi neza ariko tusaranasenga hari umuntu udukurikiye avuga ati ariko ubu nanjye wamugani wamwongereho nka senkane cyangwa nkongeraho ijana kugira ngo nanjye natere imbere nanjye umugisha nzabashe kuwakira ubu nawe nyine ushobora kumuha nimero ye yawe n'ibiriho ashobora kuguhamagaraho noneho ukadusenga muri rusange usabira abantu umugisha kandi unasengera abantu bategereje gutabarwa n'Imana ngo bakomeze bayire. Njye gusenga nange yagiye cyambaye y'umugabo zeru karindwi nimero yanjye ni nimero umuntu yadushakaho ni 0 7 8 4 47 32 700 iyi niyo nimero. Twongeye kugushimira Uwiteka Imana yacu tugushimiye neza n'urukundo udahima kutukirira tugushimiye umuteguro wawe mwiza n'uhabwa icyubahiro Mana ya masaha dusabiye umugisha umuntu wese witanze Uwiteka akagira uruhare rwo kuba yadufasha turamusabira umugisha utagabanyije kandi n'undi ubitekereza Mana turakwinyiza kugira ngo umuhe umugisha ndetse nyiringabo Imana n'abameze nkatwe bumva badafite ibyiringiro turakwinginze kugira ngo ukomeze kubakomeza mu byiringiro kandi ukomeze kubazamurira kwizera wumve ko ari we Mana ishobora byose kandi ikora byose wera wa Isirayeli nukuri ubaye kuguhanga amaso kandi ukomeze kubagira neza no kubaha umutima utuje kuko niwe ushoboye byose. Turagushimiye cyane rero ukomeze guha umugisha aba bantu bitanze nyiringabo Imana nukuri mbasaba umugisha utagabanyije Uwiteka nyiringabo Imana ujye ubaha umugisha mu byo bagerageza gukora byose kandi natwe ukomeze kubaha natwe ndetse n'aba bantu bawacimo bakaza kutureba nabo mbasaba uyu mugisha. Urakoze cyane kuko mbise gusenga kwacu tubisabye Imana Data mu izina rya Kristo Yesu amen. Amen, amen. Nakunze kuzaga nicyo turabashimiye kandi ibi ngibi bijye bibera isomo umuntu wese wategereje Imana akumva yuko nta n'Imana yaca rimwe na rimwe akaba atakariza Imana icyizere. Imana ikorera mu gihe cyayo upfa kuyirindira gusa yazi ikagusanga aho yagusize ibyo birahagije. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ngiye nitwanagazaho Plaisir kuri kamera twa turi kumwe na Thierry Jabo tukaba turi nakunda kwitwa ikami ruguru y'ikami hafi y'igisirikare. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.